aba baturage barimo uwo mubyara we yashatse gutuburira baratubwira uko bigenda cyane cyane mu murenge wacu wa Nyakarenzo birimo rwose biragaragara kuko utabo bisobanukiwe neza akakwereka ukuntu ugiye kugurisha amafaranga menshi ukuntu ugiye gukira ukuntu uzagishora utahita umuvumbura ngo akabara gutuburiye iyo bakiguhaye gutyo akenshi nkajya nk'umuyobozi ukigufatana ahubwo ashobora no kukujyana agira ngo nawe uri muri baba meni kandi nayo waragihawe kuko bakigureza bakubwira ko uzakigurisha amafaranga menshi cyane akaba yaguteza imbere yagumisha ku nomero yawe baragusato barari abonye message imbwira ko nyine nshyiraho udufaranga ndamumenya cyakora sinabitahura bite nuko nari mwizeye kari mu byara wanje naranyarutse njya ku mwajenti arebye arambwira ati dore kuri balance nta amafaranga ariho umuntu kabisa kose ari kukubeshya ndamuhamagara ndamubwira ati attention kubura umuntu famiye nari ngwizeye ko hari ushatse kunyambura muri ubu buryo ti warumpe mukiye ahita nduka ibitutsi bibi cyane ntasubiramo ahita nkupa hari igihe ujya kubona nimero utazira guhamagaye kaguhamagara ikakubwira wenda ngo watsinde nka miliyoni 50 kuri MTN kandi ngo kugira ngo izo miliyoni 50 zibone ngo urasabwa kugira amafaranga wohereza iyo ubaye wa muntu utabizi cyangwa utabimenyere ko abatubuzi bariho uhita ufata amafaranga ukayabitsa ukayaboherereza ibindi hari ukuntu umuntu aguhamagara akakubwira ati nyobeje amafaranga kuri simukadi akakubwira ati ayo mafaranga wenda cyangwa akaguheza nka message y'icyuka akoresheje nimero kandi tuzi ko mobile money biza biri hejuru bagakoresha nka nimero ye niba arereje nk'umuntu amafaranga ahita ayifadinga akaba ari yakoherereza ahubwo ati nyobeje nk'ibihumbi 30 kuri telefone waba ufiteho nk'amafaranga yawe nk'ibihumbi 50 ukavuga ati wenda uyu muntu yabejeho amafaranga kuko yaguhaye cya kimesaje gipfuye wowe ugahita ukanda wakanda ugashiduka n'ayandi yawe yayatwara hari ukuntu abameni baza bakakubwira ati dufite zahabu kubwira ati zahabu wayigurana nk'ibihumbi 500 ejo ukazayigurisha nka miliyoni 5 nawe wakumva ayo mafaranga kuko uba utayizi nta n'igipimo uba ufite waba ufite amafaranga ahubwo ati niba ufite na makeya kuko ngize ikibazo waba umpaye n'ibihumbi 100 andi uzayama nta kibazo wayicuruje waba ufite ibyo nk'ibihumbi 100 wabimuha ugashiduka yaguhaye igikwangari ntuzongere no kumubona baragutera ubwoba ngo simukadi barazifunga cyangwa se bakakubwira ngo ushobora gufatwa mu buryo ubu n'ubu nyine bakakwereka imbogamizi zihari kugira ngo ubone uburyo ubohereza amafaranga bahamagara kuri telefoni bakaguhamagara ati ngo amafaranga yawe yaboye kuri telefoni ahandi narangiza nakumva nyine atangiye kumva ngo ni nkande gutya ngo ngamugarukire nkamubwira ati kuko twebwe tubazi nkamubwira ati tukamubwirana nabi cyane bavuga ko bagira impungenge z'uko iyo bafashwe bahita barekurwa ndetse baba batanze bakabirenganiramo turababona cyane barabafata bakabajyana kubafunga tukamenya n'ibyo babafatiye mu minsi mike tukabona bagarutse ubundi bongeye baje bari mu giturage rwose turababona tugaceceka kuko tuba tuzi ko niba mujyana ubundi ni iminsi mike bakongera bakamugarura kandi iyo bongeye kumugarura azi ko ari wari wamutangiye amakuru icyo gihe hagiyemo amakimbirane akomeye arabiguhigira abe yazakugirira nabi cyangwa agirire nabi umwana wawe cyangwa se abe yagirira nabi wenda n'ibikorwa byawe ushakiramo ubuzima akaba rwose yajya nko mu myaka yawe rwose ari nka nijoro akaba yayangiza aribyo mpita abafunga mukabafungura buri munsi barabajyana mu kanya bakaba baje babatubura agasigara guseka wamufungishije umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Aniseti avuga ko iki kibazo cy'abameni kizwi kandi ko bakomeje gufatanya n'inzego z'umutekano ngo bagikemure ubundi icya mbere burya ni umutekano icya mbere ni umutekano abameni si ubwa mbere bavuzwe abameni muri aka karere urabona ubundi abameni batangiriye muri Nyakarenzo hashyirwaho imbaraga rwose zihagije bigeza nubwo twose twumva ko abameni bacitse hariya muri za Nyakarenzo ariko mu minsi twumvise ko bimukiye hariya muri Nkungu ntekereza ko hamwe n'ubufatanye n'inzego z'umutekano mu by'ukuri hari ikigenda gikorwa kugira ngo tubashe guhashya iryo tsinda ngo ryisiga nk'abameni abantu bambura mu bushukanyi bambura mu bushukanyi ngo kanda akanyenyeri hari n'aho bari batangiye kwangiza n'abana batoya bamwe ati tujya ku ishuri ati ngiye nzakanda akanyenyeri ibyo rero turagenda tubica mu by'ukuri kandi ubona ko bigenda bitanga umusaruro aho naho turagomba tuhashyira imbaraga
Itegeko nomero 68 karongo kaberamye 2018 ryo kuwa 30 ukwezi kwa 8 umwaka w'ibihumbi 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo yaryo y'ijana 74 ivuga ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya abakoze icyaha kandi ko yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko kandi atarenze miliyoni 5 cyane cyane mu murenge wacu wa Nyakarenzo birimo rwose biragaragara kuko utabo bisobanukiwe neza akakwereka ukuntu ugiye kugurisha amafaranga menshi ukuntu ugiye gukira ukuntu uzagishora utahita umuvumbura ngo akabara gutuburiye iyo bakiguhaye gutyo akenshi nkajya nk'umuyobozi ukigufatana ahubwo ashobora no kukujyana agira ngo nawe uri muri babameni kandi nawe waragihawe kuko bakigureza bakubwira ko uzakigurisha amafaranga menshi cyane akaba yaguteza imbere yaguhisha ku nomero yawe baragusata barari abonye message imbwira ko nyine nshyiraho udufaranga ndamumenya cyakora sinabitahura bite nuko nari mwizeye kari mu byara wanje naranyarutse njya ku mwajenti arebye arambwa ati dore kuri balance nta amafaranga ariho umuntu ukabisa kose ari kukubeshya ndamuhamagara ndavuga ati attention kubura umuntu famiye nari ngwizeye ko hari ushatse kunyambura muri ubu buryo ti warumpe mukiye ahita nduka ibitutsi bibi cyane ntasubiramo ahita nkupa hari igihe ujya kubona nimero utazira guhamagaye kaguhamagara ikakubwira wenda ngo watsinde nka miliyoni 50 kuri MTN kandi ngo kugira ngo izo miliyoni 50 zibone ngo urasabwa kugira amafaranga wohereza iyo ubaye wa muntu utabizi cyangwa utabimenyere ko abatubuzi bariho uhita ufata amafaranga ukayabitsa ukayaboherereza ibindi hari ukuntu umuntu aguhamagara akakubwira ati nyobeje amafaranga kuri simukadi akakubwira ati ayo mafaranga wenda cyangwa akaguheza nka mesaje y'icyuka akoresheje nimero kandi tuzi ko mobile money biza biri hejuru bagakoresha nka nimero ye niba rereje nk'umuntu amafaranga ahita ayifadinga akaba ari yakoherereza ahubwo ati nyobeje nk'ibihumbi 30 kuri telefone waba ufiteho nk'amafaranga ya nk'ibihumbi 50 ukavuga ati wenda uyu muntu yabejeho amafaranga kuko yaguhaye cya kimesaje gipfuye wowe ugahita ukanda wakanda ugashiduka n'ayandi yawe yayatwara hari ukuntu abameni baza bakakubwira ati dufite zahabu kubwira ati zahabu wayigura na nk'ibihumbi 500 ejo ukazayigurisha nka miliyoni 5 nawe wakumva ayo mafaranga kuko uba utayizi nta n'igipimo uba ufite waba ufite amafaranga ahubwo ati niba ufite na makeya kuko ngize ikibazo waba umpaye n'ibihumbi 100 andi uzayama nta kibazo wayicuruje waba ufite ibyo nk'ibihumbi 100 wabimuha ugashiduka yaguhaye igikwangari ntuzongeye no kumubona baragutera ubwoba ngo simukadi barazifunga cyangwa se bakakubwira ngo ushobora gufatwa mu buryo ubu nyine bakakwereka imbogamizi zihari kugira ngo ubone uburyo ubohereza amafaranga bahamagara kuri telefoni bakaguhamagara ati ngo amafaranga yawe yaguye kuri telefoni kandi narangiza nakumva nyine atangiye kumva ngo ni nkande gutya ngo ngamugarukire nkamubwira ati ukuko kwe tubazi nkamubwira ati tukamubwirana nabi cyane bavuga ko bagira impungenge z'uko iyo bafashwe bahita barekurwa ndetse baba batanze bakabirenganiramo turababona cyane barabafata bakabajyana kubafunga tukamenya nibyo babafatiye mu minsi mike tukabona bagarutse ubundi bongeye baje bari mu giturage rwose turababona tugaceceka kuko tuba tuzi ko niba mujyana ubundi ni iminsi mike bakongera bakamugarura kandi iyo bongeye kumugarura azi ko ari wari wamutangiye amakuru icyo gihe hagiyemo amakimbirane akomeye arabiguhigira abe yazakugirira nabi cyangwa agirire nabi umwana wawe cyangwa se abe yagirira nabi wenda n'ibikorwa byawe ushakiramo ubuzima akaba rwose yajya nko mu myaka yawe rwose ari nka nijoro akaba yayangiza ariyo mutaba afunga mukabafungura buri munsi barabajyana mu kanya bakaba baje baba batubura agasigara guseka bamufungishije umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Aniseti avuga ko iki kibazo cy'abameni kizwi kandi ko bakomeje gufatanya n'inzego z'umutekano ngo bagikemure ubundi icyambere urya n'umutekano abameni si ubwa mbere bavuzwe abameni muri aka karere urabona ubundi abameni batangiriye muri Nyakarenzo hashyirwaho imbaraga rwose zihagije bigeza n'ubwo twose twumva ko abameni bacitse hariya muri za Nyakarenzo ariko mu minsi twumvise ko bimukiye hariya muri Nkungu ntekereza ko hamwe n'ubufatanye n'inzego z'umutekano mu by'ukuri hari ikigenda gikorwa kugira ngo tubashe guhashya iryo tsinda ngo ry'isiganwa n'abameni abantu bambura mu bushukanyi
ambura mushukanyi ngukanda kanyenyeri ari naho bari batangiye kwangiza nabana batoya bamwe ati tujya ku ishuri ati ngiye nzakanda kanyenyeri ibyo rero turagenda tubica mu byukuri kandi ubona ko bigenda bitanga umusaruro aho naho turagomba tubashyira imbaraga itegeko nomero 68 karongo kabiramye 2018 ryo kuwa 30 ukwezi kwa 8 umwaka wa 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo yaryo y'ijana 74 rivuga ko umuntu wese wihesha umutungo wundi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya abakoze icyaha kandi ko yabihamijwe n'urukiko ahanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko kandi atarenze miliyoni 5 shobora gufatwa mu buryo ubu nyine bakakwereka imbogamizi zihari kugira ngo ubone uburyo ubohereza amafaranga bahamagara kuri telefoni bakaguhamagara ati ngo amafaranga yawe yaguye kuri telefoni kandi narangiza nakumva nyine atangiye kumva ngo ni nkande gucya ngo ngamugarukire nkamubwira ati ukugo kwego tubazi nkamubwira ati tukamubwirana nabi cyane bavuga ko bagira impungenge z'uko iyo bafashwe bahita barekurwa ndetse babatanze bakabirenganiramo Turababona cyane barabafata bakabajyana kubafunga tukamenya nibyo babafatiye mu minsi mike tukabona bagarutse ubundi bongeye baje bari mu giturage rwose turababona tugaceceka kuko tuba tuzi ko niba mujyana ubundi ni minsi mike bakongera bakamugarura kandi iyo bongeye kumugarura azi ko ari wari wamutangiye amakuru icyo gihe hagiyemo amakimbirana akomeye arabiguhigira abe yazakugirira nabi cyangwa agirire nabi umwana wawe cyangwa se abe yagirana nabi wenda nibikorwa byawe ushakira mu buzima akaba yarose yajya nko mu myaka yawe rwose ari nka ninjoro akaba yayangiza ariyo mutabafunga mukabafungura buri munsi barabajyana mu kanya bababakabaje baba batubura agasigara gusekaho mufungishije umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Aniseti avuga ko iki kibazo cy'abameni kizwi kandi ko bakomeje gufatanya n'inzego z'umutekano ngo bagikemure. Ubundi icyambere urya no mutekano. Icyambere no mutekano abameni si ubwa mbere bavuzwe abameni mu aka karere. Urabona ubundi abameni batangiriye muri Nyakarenzo. Hashyirwaho imbaraga rwose zihagije bigeza nubwo twose twumva ko abameni bacitse hariya muri za Nyakarenzo ariko mu minsi twumvise ko bimukiye hariya muri Nkungu. Ntekereza ko hamwe n'ubufatanye n'inzego z'umutekano mu by'ukuri hari ikigenda gikorwa kugira ngo tubashe guhashya iryo tsinda ngo ryisigano n'abameni abantu bambura ubushukanyi ngukanda kanyenyeri ari naho bari batangiye kwangiza n'abana batoya bamwe ati tujya ku ishuri ati ngiye nzakanda kanyenyeri ibyo rero turagenda tubica mu by'ukuri kandi ubona ko bigenda bitanga umusaruro aho naho turagomba tubashyira imbaraga Itegeko nomero 68 karongo kabiramye 2018 ryo kuwa 30 ukwezi kwa 8 umwaka wa 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo yaryo y'ijana 74 rivuga ko umuntu wese wihesha umutungo wundi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya abakoze icyaha kandi ko yabihamijwe n'urukiko ahanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko kandi atarenze miliyoni 5 Naomi irakoze mugaragu Yongwe TV Irusizi